harya hano ngo bimeze bite hano bimeze bite twebwe turabahinzi b'umwuga tukaba turimo guhinga imbuto yo kuzashyira abandi ntagari kawunga tuzakoramo n'imbuto yo guhereza abandi bahinzi ni gahunda yo gusagurira n'amahanga iki kigori se bakita nguki ikigori muhinga hano iyi koperative yaradufashije kubera ko turatubura ubwo kandi bakaduha no ku giciro cyiza ni ukuvuga ngo amafaranga babahereza murayishimira turayishimira nk'uko mubibona aha ngaha turi ku cyamuyanza ni umudugudu n'inyagisozi ariko ngenda kugira ngo dukomeze tugendane negera abamama hano kugira ngo bakomeze bagende badusobanurire hano bahita umudugudu n'inyagisozi muhehe bakahita ku cyaro yanza mu murenge wa Musambi mu murenge mu kagari ka Kivumu nawe uri umuhinzi hano ndi umuhinzi hano uri umuhinzi kakamashini gakora iki nako guhungura ibigori hano ni umuhungurira ibigori ni ibigori bikora iki bimwe dukora turyamo muri kawunga cyangwa ibigori duhungura hano ni imbuto tuzajya guha abandi bahinzi ibigori ni imbuto mutanga kuba ni mu rwego rw'igihugu turimo twajyaga tuyigura hanze ariko turimo guhingira abandi bahinzi tuzashyira imbuto nziza urumva ko uretse gato njyewe uvuze ibintu byiza bihita binkurura uba uretse gato nkubaza ni ukuvuga ngo koperative yanyu yitwa ngo iki koperative yacu yitwa kopa bakamu kopa bakamu bisobanura ni koperative y'abahinzi abahinzi borozi ba Kayumba uyu wa mukecuru urabizi harya hano ngo bimeze bite hano bimeze bite twebwe turabahinzi b'umwuga tukaba turimo guhinga imbuto yo kuzashyira abandi ntagari kawunga tuzakoramo n'imbuto yo guhereza abandi bahinzi ni gahunda yo gusagurira n'amahanga iki kigori se bakita nguki ikigori muhinga hano bagita wahash magana atandatu na gatanu none se ibigori uretse mbaze bose hariya niho bizi none se ibigori muhinga hano mubitangira ubuntu ko bavuze ngo ni ibigori muhereza abandi bahinzi mubitangira ubuntu oya ntabwo tubitangira ubuntu twebwe aba bahinzi baradutuburira nka koperative yego tukabaha imbuto hanyuma umusaruro waboneka tukabagurira imirima bari yabo imirima bariya koperative ni ukuvuga ngo koperative yanyu yitwa ngo iki koperative yacu yitwa kopa bakamu bisobanura ni koperative y'abahinzi abahinzi borozi ba Kayumba uyu wa mukecuru urabizi cyane none se iyo mugurisha wenda njuga uretse gato mbandi niba arize iyo mugurisha wenda nk'iciro cy'ibigori cy'imbuto mukigurisha gute twebwe abahinzi tuba twabahaye imbuto tubaha imbuto ebyiri ibigabo n'ibigore ibigore ikiro cyabyo kiba ibihumbi bitanu naho ibigabo bikagura ibihumbi bine ibyo byose tubiha nk'igishoro ku buntu abahinzi noneho umusaruro ubonetse twebwe ikiro tubagura ku mafaranga 710 yego noneho abandi noneho batari muri koperative sasa ariko nabo bakeneye guhinga imbuto yanyu mubahera ikiro kurangaye twebwe iyo turangije gutunganya imbuto imbuto icyo gihe ishyikirizwa abitwa abagorodira abagorodira nibo bacuruza ku bahinzi rero iyi imbuto ibihagaze ikiro amafaranga 231 231 ariko leta igashyiramo nkunganire ku buryo umuhinzi akigura amafaranga hagati ya 400 na 500 harimo ya nkungane ya leta urumva ukuyemo inkungane ya leta ni hafi 170 yego iyi gahunda uretse niba ariza abahinzi sasa mama iyi gahunda yabafashije iki abantu mwese mukorera muri koperative hano b'abahinzi b'ibigori iyi koperative yaradufashije kubera ko turatubura ubwo kandi bakaduha no ku giciro cyiza ni ukuvuga ngo amafaranga babahereza murayishimira turayishimira ninde wundi uri hafi muze oya barayishimira ariko twabaza twabaza buriya tubereho kuvugira rubanda hari ukuntu ashobora kuvuga ngo barayishimira kubera kubona ababosi urumva hari n'icyo yasaba abakire wenda bino bintu bakongeramo wigira isoni duhamakuru ariko muze birakubwira biranakubwira hari icyo wumva asaba ubuyobozi kubyo wabongeramo asaba ubuyobozi bwa leta se cyangwa bwarumbuka bitewe n'isoko mufite
kubera kuvugira rubanda urumva ushaka kwivugira akavugira n'abandi bakorera hano bose urumva nyine kubushyize ndese duhinga twumvikanye tugatubura bisanzwe mbese tuzi ko dutuburira imbuto izahingwa n'abandi bakaturebera igiciro kiza ntabwo baduhera nk'igiciro kiri ku isoko mbese bashyira hejuru igiciro kiri ku isoko tukabyumvikana buretse maze n'umuvandimwe umusa wowe ku giti cyawe sibyo urabona iyi ni kampani imazemo igihe kingana umwaka n'igice Umaze kujya muno company wenda arabandi bantu baje bagusangamo hano muri cooperative wowe ni iyihe progression wavuga ko ugende ubona umunsi ku wundi uvuga ngo nk'ikintu mbajije nk'inyungu mbese no kuvuga ngo ni iye mpinduka wagiye ubona yagiye iza kuri bano bahinzi borozi ba cooperative mukorana nk'ubwa mbere hano tuhaza nyine nge nkizamo muri rumbu nyiza muri rumbuka bwa mbere no kuvuga ngo hano nk'umuntu nko kukarima nk'ibiro yezagaho mbere nkiza ntago ari byo bubariho wenda nabo nuko batari hafi cyane nko kuri hektare nk'ibiro byeragaho by'ibigori ubu hariho harimo nyine nka improvement ewana igaragara kabisa nicyo ushimira leta ikintu cya mbere nyishimira leta ubundi ibingibi ntabwo byagakwiye kuba biriho dufite leta mbi yego rero byibuze umutekano icyo ni kimwe bana n'ubwumvikane kuba umuntu n'undi kuba hariho amakoperative ni ibintu bimeze neza cyane none se ni nk'iyihe nama wagira wenda abantu batari mu makoperative kandi bakomeza gukora bya magendo kuriya bo baba bibeshya cyane baba bazi ko bakora ibintu bizima gusa bari kwibeshya umuhinzi uri muri cooperative cyangwa se umworozi niba bagiye guhinga hariho guhinga biri moderne hari no uriya rero utari muri cooperative abari guhinga bya gakondo nyine bikiri hasi ubusanga n'umusaruro ari bukure kuri hektare afite wenda ahinga mu biri bya gakondo ntabwo ushobora guhura nta nubwo byagereranywa n'umuntu uri muri cooperative kuko cooperative ifite abagoronome tuza tukabafasha ibishoboka byose twize n'ibyo bazi urumva tuba dufatanyije imbaraga ziturutse ahatandukanye bagahinga neza ku murongo umusaruro ukaza umeze neza kurushaho bisaba iki rero kugira ngo umuntu abashe kuba yabagana kwinjira hano muri cooperative yanyu kuri cooperative wenda ngiye ndi umukozi wa rumbuka hano iyi ni cooperative tuba dukorana bisa nk'aho ari ibigo bibiri biba bikorana muri cooperative